Mimi nasema Kiswahili. Mimi sijui Kinyarwanda. Natoka Jamaica mimi. Mimi natoka Jamaica kila siku. Natoka Jamaica sasa hivi. Na nakuja hapa Rwanda kuona match ya APR na Rayon Sport. Sasa nabambia barayo bature wansi. Bature wansi. Bature wansi. Bature wansi. Barikare basome. Bature wansi Baende basome. kusoma. Barende kusomero. Sasa Basome football. Umva mubwire. Sema Kiswahili. Abantu bari hano bose abumva igiswahili ni bake, babwire mu Kinyarwanda ibyo wari uvuze. Ni ukuvuga ngo nsobanuye mu Kinyarwanda, njye mvuye muri Amerika kano kanya, naje nje kureba match ya APR na Rayon. Ni ukuvuga ngo abareba bicare bige, bicare bige, bicare bige. Ni ukuvuga ngo football twayibigishije. Umutoza twamubabariye, ibyaha byose yakoze twamugiriye imbabazi. Babikuyeho. Ubutumwa kuri Polisi ugiye guhura ejo bundi. Ahubwo butumwa ko warahiri. Urarahira. Ubutumwa kuri ba basweri barahiri. Ubutumwa ko arahiri nayo twitondeho, nayo yitonde man. Polisi nayo ngewe nyibwire, twe ntabwo tumena inyanya. Polisi we genda waragowe. Polisi we genda. Genda waragowe, umena inyanya. Reka ngufashe. Inyanya ni ryiza abagore. Polisi we genda waragowe. Polisi we genda waragowe. Ntabwo ari wowe nerekana abiri, nerekanye abiri basara. Muvandimwe, nerekanye abiri abantu basara. Urumva neza, jewe ubutumwa kuri Polisi, ntabwo menya inyanya, sifata Ubwo n'abaturage. Bisobanuye iki? Jewe Kutamenya inyanya bisobanuye iki? Polisi ni abasazi. Oya, oya, oya. Abarengere. Reka nkubwize ukuri. Bahagaritse rage. Ese ko batsindirwaga na rage barajya? Urumva muvandimwe? Ni ukuvuga ngo dufashije abapolisi umutekano. Iyo Rayon Sport amuka itsinze, polisi izajya mu mihanda, ariko ubu ngubu turababohoye batahe. Umutekano turawicunga. Rubanga aba Rayon Sport bateza akavuyo. Ikintu kibaye. Icyo bazize noneho. Abasinzi ba mbere mu gihugu ni abahe? Abasinzi ba mbere mu gihugu ni abahe? Babaretse nkubaze, amahoro ari hano, amahoro ari aho mu buzima bwawe kuva wavuka. Reba hariya ubivuga. Wari wabona umutekano wa mbere mu gihugu atari intare zawuteje? Wari wawubona? Twebwe dufite umutekano. Rubanga gutsinda kwa APR bisobanuye umutekano. Bisobanuye umutekano. Bisobanuye ko Abanyarwanda bose bararara neza, nta kavuyo, nta bisambo. Abacuruzi bati turahombye APR yatsinze. Ibyo birabareba, ibyo birabareba. Impamvu abacuruzi bahora bavuga gutyo, muri koridoro suhazi, muri koridoro suhazi, Ni hehe? Koridoro umanuka hano hepfo, hano hepfo muri rond-point ya Giporoso hariya hari n'ujyayo, urasanga turiya tubari 90% ari ni muri Rayon. Niyo mpamvu rero na leta itubwira ngo nimujya mugera mujya mwiruka mufate agakingirizo, kubera aba Rayon Sport basanze nta mpuhwe bagira. Wewe wagiyeyo uragakoresha se? Man, nazo n'umunota nyawo no kunarimutse. Nasanze agahinda kabo bakora badusakuriza ntituryame ngo dusinzire. Kuko nasanze muvandimwe rero, Rayon Sport dore ikintu cyatumye itabasha no gutera tushe. Iriya tsinzi tugiye kuba ngo tugiye kubyegeka ku bantu babiri. Bwa mbere baravugaga ngo ni Camarade. Kurasa turabeshyira Serumogo. Serumogo ni umwana. Urabeshyera nde? Serumogo afite imyaka 42. Ntabwo ari gufata barafinda. Ntabwo bibaho. Wabibonye ko mu gice cya mbere yahise apfa. Baburetse ubwo abayobozi bagiye kwegura. None n'abantu baba muri Rayon Sport Urabeguje aka kanya se? Bagiye kwegura. Umutoza w'abazamu bamwita Bakame. Agiye guhita yegura. Asiga apimira 98. Nta bushobozi afite bwo gutoza iriya kipe. Sheri, babwire. Ni sheri wawe. Uyu ni umuvandimwe wanjye, dufana ikipe imwe. N'abagiye kwegura. Ubundi banyita Sita Muhaji Repera Nyamirambo. Inde? Sita Muhaji Repera Nyamirambo. Sisa Muhajiri. Ubundi uriya mutoza wabo yeguye mbere match itari yabo. Yaje gukina yeguye. Icya kabiri, yaravuze ngo azi derby, azi derby y'i Burundi, ntabwo azi derby yo mu Rwanda. Uretse tubwire n'utundi. Azi derby y'i Burundi, ntabwo azi derby yo mu Rwanda. Akandi. Icya kabiri, Tangaza. Kwikina ntabwo ariko gutsinda. Bazajya biga mbere yo gutsinda, apana nyuma yo gutsinda. Yes, intare baguhereza intare hanze kajugujugu yatera. Amarira twaririye i Burundi tuyatuye Gasenyi.